Rero reba nawe iyo ndi mu rugo, reba iyo ndi mu rugo ndimo nitama agacyayo, waruntu agasukari ntako. Noneho dore ubu reka nshyiremo movie twirebere. Uyu munsi ngiye kubereka filime side télécommande. Noneho dore hariya tugiye gushyiramo movie, tube twitamo movie. Tari tangira, yafashwemo na bida kurete, nitangire neza, nitangire. Tugiye kwitamo aka movie kacu. Uyu munsi bakise The Legend of Hero. Be the great demusobanuzi twagiye babande agasukari ariko naka naka. Noneho side teremusi, icyayi cyanshiranye, reka nongeremo icyayi sha, reka nongeremo icyayi. Ntabwo wareba movie utitamo. Ni ibyo, ntabwo wareba movie utitamo agacyayi. Pfundikira neza. Noneho ndanarya wa kintu side bisorori, ngiye no kwita n'umwana fudu. Ngiye kurya mwana, ngiye kurya, ngiye kurya nitamo agacyayi, ariko isukari ni iyo niyo. Kanze mani, reka nze turye n'ibiryo nabyo biraza, reka turye mwe mureba kuri filime. Ntawe uhari. Noneho dore umaze kwara fudu, ibiryo ngiye kurya ngibi. Rangiza. Guys, rero ndagira ngo nimutenguhwe uyu munsi. Ubundi ni ukubatamo gusa, ni ukubatamo. Ndaje. Yes. Noneho guys, kirazira kikaziririzwa kurya ntuhite ushyiraho amagi. Ugomba kurya ugashyiraho n'igi inyuma. Noneho ubu mbayeho nk'abasirimu, ngiye kurya ibiryo ngibi, agacyayi ko isukari ni iyi. Noneho after eat food rice, umuceri, murawuzi mu cyaro tuwufata nk'ibiryo birenze bro. Noneho hari ikintu nakwereka ku ishuri banyirukanye, do agakoryo bakita agakoryo nagashyizemo ngo banyirukane. Iriya movie se, reba mumpombe movie se wapi. Ubu rero ngiye kurya nihitamo agasukari naka side x, ubundi mpite n'igigi nkomeze nitemo amafilimi n'umurundo. Ngiye dukomeza kubana, nkomeza no kubashimira kuri mwe mwamaze gukora subscribe, n'abatarayikora ibibura nta kibazo, turaje bazagenda babikora, ndabizi tuzabikurikirana. Guys, rero icyo musaba ni ugukora subscribe, waba ufashije kandi ndakwinginze bro, ndakwinginze. Noneho dukomeze tubane. Yego sindenze cyane ndabyemera, ariko bro, YouTube channel yanjye bayita Fred Comedy. Uyu munsi ntago nabigize comedy nyine. Nta uyu munsi ntabwo birenze cyane kuko ni akanya k'akaruhuko, mvuye ku ishuri. Mvuye ku ishuri, ariko tugiye kujya tubana gake cyane. Ndi kubiseguraho guys, ariko nako nta tuzajya tubana muri weekend. Do uniform bro, abantu mwize, ku bantu mwize nyine, sindi n'umusore cyane, yego, ariko ntaribi bro. Rero ndabashimira byose tumaze kugeraho dufatanyije, kandi n'undi wese ufite ikibazo yambaza. Yego, sindenze cyane, uwagira ikibazo yambaza bro, yambaza ku bintu bijyanye na YouTube channel, ibintu bijyanye na TikTok account. TikTok nawo ushaka wagerayo, ni uguseka bugacya bukongera bukira, tugiseka. Bayita TikTok channel, bayita Fred Alan, Fred Alan. Gerayo rero ukubite ka follow, agati mu gakande, dukomeze tubane bro. Noneho ndabona movie itangiye, reka ndye, noneho mwebwe turasubira bro, turasubira.